Dusoza ni ku basore babiri. Hari ibyavuzwe cyane cyane bimaze iminsi bivugwa ku munsi w'ejo, byagarutsweho cyane, bivugwa kuri Kwizera Olivier. Uyu akaba akina mu izamu, wari muri ekipe nyine ya Gasogi United. Byaravuzwe ko ekipe ya Rayon Sport rwose yamwifuje, ndetse ko mushobora no kumutangaho miliyoni zigera kuri 7 z'amafaranga y'u Rwanda. Ibi bya Olivier Kwizera byo bimeze gute muri ekipe ya Rayon Sport? Amakuru y'impamo ni ayahe? Icya mbere ni uko njya numva banavuga byinshi. Ntabwo Rayon Sport yakwifuza umukinnyi wo muri Gasogi ngo imubure cyangwa inatekereze kabiri. Buriya tujya dukunda kubivuga, Gasogi United ni ikipe kuko y'umupira w'amaguru tunubaha, ariko iyo njya mbona bashaka kubigereranya na Rayon Sport. Rero mbibona nk'aho urabona rukururana iyo izamuka, ikamyo nini, igare, umunyonzi agafata kuri rukururana akayigenda inyuma. Gasogi nyibona nk'igare, Rayon Sport ni rukururana. Ntabwo rero turi kuri bimwe. Dukeneye umukinnyi wa Gasogi, nta n'ibyo guca ku ruhande, duhita tumutwara. Ariko kugeza kuri uyu munota ntabwo nza kwinjira cyane mu bakinnyi twifuza nabo, ibiganiro bitararangira. Ni uko turamutse twifuza umukinnyi wa Gasogi, kumutwara nibyo bintu bya mbere byaba byoroshye mu Rwanda, cyane cyane mu mupira w'amaguru. Ntabwo rwose twanashidikanya, ntitwanajijinganya. Nahoze numva bavuga ko ngo Gasogi yaduteye kapapu, yagize gute, ariko uwo mukinnyi bavuga nujya no kureba uzasanga ahantu hose yanditswe kuri Rayon Sport kurusha ahandi. Ese nta handi yakinaga mbere y'uko Rayon Sport imwifuza cyangwa imushaka? Yanditswe kuri Rayon Sport kuruta ahandi kandi ataranayikiniye. Kuza gukora test rero, iyo ukoze test iwacu ugatsindwa, abandi bakakurwanira, ntabwo biba bivuze ngo watewe gapapu. Icyo ngarutseho nonaha ni uko Olivier Kwizera ni umuzamu mwiza, ni umuzamu Rayon Sport yakwifuza, ni n'umuzamu rwose tuzi ko ari ku rwego rw'igihugu, ariko nawe nibwira ko ari n'umuzamu wakwifuza Rayon Sport. Kuri Olivier Kwizera rero, Rayon Sport iramutse imwifuje nibwira ko byanoroha cyane, ariko kugeza kuri uyu munota ntabwo komisiyo ya recrutement iraduha raporo y'uko yifuje Olivier Kwizera. Ariko rwose aramutse ari mu bifujwe, kumubona byatworohera. Kampala, reka tugushimire kuri ubwo busobanuro no kuri ayo makuru duhaye. Reka twifurize gukomeza kugira umunsi mwiza. Asante. Okay.